Sinanga cya cyana cyanje kuntwaza amabuni di, ariko ntabwo ndi bubure umuntu, ntabwo ndi bubure ikindi cyana kintwaza n'amabuni. Ariko ndamubona tu, arantwaza angereze mu rugo. Umva Kado, ngwino hano. Ninjye wahamagara sha. Ngwino hano nkubwire Kado. Ninjye uguhamagara. Mbese z'iki gihe mwese muzamubona abese n'abagenzi mufatiraho. Jesus is Lord. Aya mabuni njye nyatwaye. Urabona uburyo ameze naterura n'amabuni ngo nyajyane iwabo. None se ubwo intoki zawe harimo ibinya ku buryo utatura ngo yangereze mu rugo? Urasaze kabisa, uzareba. Yesu! Kandi abana nkamwe musigaye musuzugura, mwiyemera cyane. Genda reka. Ubundi se ubwo mwiyemerana iki? Genda sha, genda. Urabona njyewe uburyo ameze naza kuvugana nawe ngo nterure amabuni. Barakubeshye toka. Urabona nk'uriya musenzi waza kuntwaza amaboni, iyi mbwa igenda kuriya yiyemera. Aka ni agasuzuguro. Nanjye nka gitifu, ubundi se yaranze? Reka reka, uretse sha. Agenda aba yikora nk'umwana w'igitambambuga. Meza giti. Ukomere cyane. Kunywa ivovota se tuzi ko uri umuyobozi. Birakaze, ntumye umuntu ngo ajyane amabuni mu rugo aransuzuguye. Hano umurezi uzi uko inka waduhaye zabyaye? Ahubwo wowe n'uriya musaza mwadukoreye akantu kazima, twari tugiye gupfa kubera inzara. Reka genda, zabyaye zirororoka. Zarabyaye ziroroka. Ahubwo reka nzawushaka mu rugo, urabona ndi muri siporo, nzagusanga mu rugo tuganire. Nta kibazo rwose. No, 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 no. Kadobo, ugeze aho uremera, dore uzamuka hariya uyageze mu rugo. Yala, nitwa Pati, ndagusaba gukora subscribe kuri iyi channel, tujya tugezeho video z'ubwenge. Reba hasi uri kurebera video, urabona handitse subscribe, uhita wakora rimwe gusa, tubahe video z'ubwenge, amakuru, ibintu byinshi bitandukanye byose turabibagezaho. Noneho nujya kureba video zanjye rimwe na rimwe bikagucanga, andikamo Twagirimana Patrick, ubone buri kimwe cyose ukeneye cyanjye cyose nasohoye. Ciao ciao.